Reagan Rugaju na bagenzi be barimo Orikari Mucyo, Anta Biganiro, Jangwani Jorojine ndetse n'abandi bagiye batandukanye, ngira ngo ni bamwe mu baherutse gufungurwa mu minsi ishize. Abangaba APR Football Club yamaze kubamenyesha ko ku munsi w'ejo kuwa gatatu bagomba kwitabira mu birori APR Football Club yateguye kugira ngo bagire gute, baganire, ariko bimwe mu byo bagiye kuganira cyangwa se bimwe mu byo bazaba bagiye kuganiraho ni ukongera kubakira mu muryango mugari wa APR Football Club. Ubwo Jangwani, ku munsi w'ejo nibwo rwose APR Football Club izatangaza ko yongeye kuba umuvugizi wa APR Football Club mu buryo buri official, atangire guhamagarira abakunzi cyangwa se n'abafana ba APR Football Club kuba batangira kugura amatike yo kwitabira umukino APR Football Club izakinamo na Pyramids. Ni nyuma y'uko yashize iminsi itari mike uwitwa Jangwani ubona ko yakonje cyangwa se atari muri media mu guhamagarira abakunzi ba APR Football Club muri byinshi bigiye bitandukanye, aho agiye ahangana na Wasiri. Ariko Jangwani agiye kugaruka ku munsi w'ejo. Ni nyuma y'uko yari yavuganye na chairman wa APR Football Club ku munsi wo kuwa kane. APR Football Club ubwo yakinagamo na Gicumbi, yari amubwiye ko impamvu batinze kumubwira ko yagaruka akajoininga umuryango wa APR Football Club ni ukugira ngo abo bafunganywe bose bazabe bari hamwe, bose babagire gute, bongere babahereze ikaze, bongere bababwire ko APR Football Club ari umuryango munini, harimo Rikari Rigani. Ariko ubwo kuri aya makuru ni uko uwitwa Mucyo Anta Biganiro yamaze kubabwira ko we adahari, yagiye guscoutinga abakinnyi nk'uko yasanzwe abikora, agiye kuba yatangira gushaka abakinnyi. Hashize hafi y'icyumweru kirenga cyangwa se 2 uyu mutaramu yuriye indege agiye gushaka abakinnyi nk'uko asanzwe abikora. Rero mbigarutseho neza nuko bimwe wenda mu byo babahamagariye ni ukugira ngo APR Football Club izatangire saison, no kugira ngo batangire guhamagarira abafana kuza kuri match APR Football Club izakinamo na Pyramide, ni ukugira ngo Jangwani guhera ku munsi w'ejo ku mugoroba atangire guhamagara abakunzi ba APR Football Club, ndetse yewe n'aba banyamakuru bagiye bahuye n'ibibazo byo kuba barafunzwe, nabo babashe kugira gutya, nabo babashe kubabwira bati: "Ibibazo mwahuye nabyo twarabibonye." Bababwire byinshi nyine, bababwire ati: "Mwakiriwe mu muryango wa APR Football Club." Basangire, bongere bagire gute, bishime nk'ibisanzwe. Wenda barishimye, ariko kugira ngo mu buryo buri official, kugira ngo APR Football Club ibe yagira gute, ibe yasabana n'abafunzwe bose bose uko bari muri gereza bose bose, bazaba bagize gute, bazaba bari hamwe, bari gusangira. Ni igikorwa cyiza cyane, ni igikorwa cyiza cyane kongera kubona Jangwani kuri derby match ya Rayon Sports na APR Football Club. Bizaba ari ibicika, Jangwani versus Wasiri, biba ari ibicika cyane hano mu Rwanda. Ngira ngo Jangwani kuba yari yabuze muri media, wabonaga ko Wasiri yakoraga wenyine, ukabona ibintu birakonje. Ariko Jangwani ni umwe mu bakomeye cyane muri football cyangwa se mu ba sportif, birumvikana. Ubwo ni uko nguko byagenze. Ku munsi w'ejo ku isaha 12 rwose bizaba ari ibirori. Mugire ibihe byiza cyane.